niba mu mashuri yino kugira ngo utangire primaire uzarangize kaminuza hari amahame hari umurongo ugomba kugenderaho no mu ishuri ry'Imana ntago nta kajagari kabamo habamo amahame afasha umunyeshuri kwiga neza akarangiza ndagira ngo mbatangarize ko mwebwe mwese munkurikiye nkuko nabivuze ugomba kwihanganira isomo uko ryaba rimeze kose kubera ko uyu mwarimu icyo mukundira ntago urangiza ngo ushomere nimuvuge ngo amen ndagira ngo nkorelezime nkore inshamake mbabwira ibintu bikeya bishobora kugufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza niba mu mashuri yino kugira ngo utangire primaire uzarangize kaminuza hari amahame hari umurongo ugomba kugenderaho no mu ishuri ry'Imana ntago nta kajagari kabamo habamo amahame afasha umunyeshuri kwiga neza akarangiza ibona abantu baza gusenga uko biboneye kaza yakereye akaririmba uko abyumva karamenya umwigisha umwigisha uwari iyo amaze kumenya professeur ubuza amabwiriza y'ikigo ku murongo ndagira ngo mbatangarize ko mwebwe mwese munkurikiye nkuko nabivuze ugomba kwihanganira isomo uko ryaba rimeze kose kubera ko uyu mwarimu icyo mukundira ntago urangiza ngo ushomere ari nangiye kuvuga ngo ari yeranje ntajye yeranje afite imirimo ku buryo Pawulo yandikira Befeso 2:10 yaravuze ngo turabo yaremye ngo ituremeye imirimo myiza ngo yo muri Kristo Yesu ngo Imana yiteguriye ryari kera ngo kugira ngo tugire dute tuyigendere uraho turi kwiga imirimo tuzakora yarateguwe abantu bafite ubwoba ngo se nkuko turi kwiga bizagenda bite muri kwigisha ifite ikizagukoresha mu ishuri ry'Imana ikintu cya mbere cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza mugafata mu mutwe ni ikintu cyitwa kwiyandikisha muri byose kugira ute kwiyandikisha muri byose ibi bivuze iki dufite abantu barimba batanditse umuntu akabwiriza ntaho yanditse umuntu agashumba ntaho yanditse umuntu agasirimba ntaho yanditse mu bitabo byino turanditse no ku muryango batwanditse mwabibonye systeme yaratwanditse turanditse ariko hari ikindi gitabo kitari ikino muri imyirango wa 2071 nayo cya 71 yaravuze ngo ugazaza ahamagara atangaye amazina yabo bose mu gitabo cy'ubugingo aravuga ngo ziko zumva izina ryanjye nkagirane amazina yacu abanyeshuri aranditse korari woziye na pasiteri Rushema aririmbamo barimbye ngo mbese izina ryawe ngo ryanditswe muri cya gitabo ngo mwami Yesu ndifuza ko ubimishurira nkabimenya ugomba kubwiriza uzi ko wanditse ntabwo bizarangirira ino amazina yanyu birakwiye ko muyandikisha mu gitabo cy'ubugingo icya mbere cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukugira ute munkurikire kugira ute kwiyandikisha abantu bari hano bamuzehe bakuze abantu twize mbere ya jenoside mbere ya 1994 twambara iyo amakaki abakobwa bambara rangi moya murabyibutse iyo bajyaga gutanga amanota kuri asamburema mwarimu yajyaga aza akigatiye ibitabo agatangira guhamagara rero uwabaye uwa mbere Emmanuel uwa kabiri Matiyasi uwa gatatu Claude uwa kane Jani uwa 17 aho akaza gutangira kuvuga Yesu umwami subu ndanditse subu narize ndagira ngo batangarize ko amazina azahamagarwa ni ukuri kw'Imana iri shuri mwarimbye mwavuze ngo hari urutonde ngo rw'ibiki ngo rwama rurahari muririmbe muziko buri wese angahe izina rye rirazwi Imana ntishobora kukwitiranya nta agisivaho nta kadomo kavaho mureke tuba abanyeshuri beza amazina yacu yanditse amen icya kabiri cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ugushaka ibikoresho by'ishuri iki ufite abantu biga batagira materiel umuntu agasenga atagira bibiliya atagira igitabo cy'indirimbo kandi mu bikoresho by'ino hari umuntu udafite agapfukamunwa ngo arambure ikiganza igikoresho kimwe nifashisha agapfukamunwa hari utagafite kuki mugira agapfukamunwa ntimugire bibiliya kuki mugira agapfukamunwa ntimugire ikaye mwandikamo iby'Imana ivuze kuki mugira agapfukamunwa ntimugire igitabo cy'indirimbo kuki mugira agapfuka mushaka ibikoresho mu bibika ahantu heza ariko cyane cyane yavuze ngo naribitse mu mutima kugira ngo ibyo bikoresho bibe bigwiriye mu mutima rwose amen ibi ni ibikoresho by'ino
tugomba gushaka nibikoresho by'ishuri ry'Imana twiga hari njye mu bikoresho byanjye muri agenda zanjye hari ibintu Imana yambwiye muri 2004 turi muri murya turi gusenga ndabyibuka naragiye gusengera imyenda kuko nigeze kujya kubwiza hano ntire umuntu ipataro arambwira ngo nkunda ukuntu ubwiriza ndaguherekeza nze kureba ijambo uraza kuvuga wambaye ipataro yanjye turajyana tugeze yo mwicaza mu iteraniro ndabwiriza ndafashwa nibagiye ko nambaye ipataro ye ijya munsi inkweto ndayikandagira sinabimenya mbona yarakaye arahaguruka asanga ku ruhimba arambwira ngo ujyukandagira aho uri kumpandagira ifata bantu b'Imana iri shuri turika we profeseri agushakira umwigisha shaba ya gusenga muri murya ngiye kubwira Imana ngo izampereze imyenda n'ibiryo ngeze irambwira ngo nguhaye ijambo nagiye kuyisaba ibiryo ndashimira Imana itanga ijambo ireba igikwiye kizavamo byose akaba ari kiguhereza aho hari igihe njya muri agenda zanjye hari amwe ibyo bikoreshaho nagiye nandika ibyo Imana yavuze umuntu wese udafite ahantu yanditse ibintu Imana yavuze ufite ikibazo mujye mugira ahantu mu byandika igihe wicaye usubire mu masomo ibyo wigeze kuvugana n'Imana uvuga uti muri 2004 hari ibintu yambwiye Mana yambwiye umugore igihe kimwe sha nzakuvugaho umunsi umwe reka nkwihorere wowe Yesu we umugore ngiye nacuruje ibishaki kamene nacuruza amashashe nacuruje inkoko profeseri jisho rindi reka njumbwire ati mwana wowe wiga nzakutuza ahantu wabwiye uburyo naje Kigali ntwaye ishashi y'icyatsi kibisi iriho karindari nyabugogo mva ntazi kimisagara kwambuka umuhanda narabaraga mvuga ngiye kwiruka Yesu we ariko mana uri umuhanga nimuvuge ngo amen komeze mwemere kwiga ariko mufite ibikoresho by'iki gishuri icyagatatu cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ugukurikiza amabwiriza y'ikigo amabwiriza y'iki iri shuri turimo nyirarya afite amabwiriza impamvu tutambara nk'abandi suko bitatubera se mwafunze ibitambaro kubera ko mudafite imisatsi myiza ariko nyiri ikigo aravuga ati mutege none hazanye nibwiriza ryiza mu iminsi nyandi kuri kunda urabona ukuntu yatwicaje neza mu mabwiriza y'ikigo cye ibintu byo kwicara mu byigana ukora kuri mugenzi wawe umusunika yabonye birimo akajagara aravuga ati mukirehe bwiriza ryo kwicara muri iki kigo ariko uyu mugabo ni mwiza mwakagira Imana we muri iki kigo yazanye uburyo bwo kwicara neza yazanye maze n'abantu bambara amajire cyatsi bizaza avuga ati mu ishuri ryanjye naza akajagari mwambika abantu imyenda ishinzwe umutekano yajya agira uruzana akavuyo mujye mumubwira ko mu kigo nta kavuyo ariko mana we ufite amabwiriza nimuvuge ngo amen. Uzi ko mu mabwiriza y'ikigo iki kigo twigamo hari ibyo tutemerewe kurya kandi biryoha hari ibyo tutemerewe kunywa kandi bigira bite biryoha ariko nyiri ikigo akabitubuza abahungu bageze i Babuloni mu gitabo cya Daniyeli igice cya mbere umurongo w'8 ngo bazanire inyama na vino bitewe n'ikigo bizemo mpamvu mupfa kurya gusa mwize mu bigo bitari byo iyo wize mu kigo kiri cyo hari ibiryo bazana uko avuga uti ibi ngibi profeseri yarabimbujije yambwiye ko bitera inzoka tutamanura amapata ari mpamvu tutayakata ku mavi mpa reka amabwiriza y'iki kigo nikategeka nikameze haga makaruvati tuyambaye kubera ko wenda ari umurimbo nyiri kigo aratubwira ati nimujya muri class mwambare costume mushyiremo karuvati mutere ipasi musokoze nimugeramo mwica hari ndirimbo ya pastor nigeze numva ngo muzaze mu rusengero agenda avuga amasaha uko ari ya namabwiriza y'ikigo umuntu wese uri aha ngaha agomba kuyubahiriza nimuvuge ngo amen babwiye nabi niyo mpamvu mugomba kujya muza mu rusengero mwambaye neza musa ne nkunda abapolisi n'abasirikare n'abakozi ba banki sindabona umupolisi wafunguye ibipesi by'ishati sindabona umusirikari wambaye pocket sindabona umukozi wa banki wadegaje ibipesi bose barafunga bakakuburyo uhu ukamenya ngo uyu muntu akora muri iki kigo none twebwe umuntu araza gusenga yambaye uko abyumva yasokoje uko abyumva agenda uko abyumva mukwiye kwambara nk'abanyeshuri beza ku buryo umuntu ajya kubaza kubera iki wambara utyo nyungu rutina impamvu z'ishuri ko muririmba neza ni impamvu z'ishuri ko mucuranga neza ni impamvu z'ishuri ko mwicaza abantu neza ni impamvu z'iki z'ishuri haba ari twe ni impamvu z'amasomo amen aka hantu murakumvise gukurikiza amabwiriza y'iki ntabwo mu ijuru gupfa kugenda uko umuntu abyumva n'uko abitekereza hatumwe abantu bagiye bababwira butari bwo iragutabaye iragutabaye banza umenye ngo se ikoko warize igutabaye warize ariko itabara barangije amasomo bize cya kane nihute cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukwiga amasomo yose uko angana udakuyemo na rimwe mwiri ishuri ry'Imana nta somo utaziga amasomo yose Imana yasize kuri kalendari uziga ni ukuri uzayiga da hano bavuga ngo ngiye mu inzara ntiyandya yakurya ukarisha inzara
yakurya mu masomo Imana yateguye niba yarasizemo ko ari igihe inzara izakurya izakurya kwiga amasomo yose uko agize ate icya gatanu nihute cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukwiga gucishwa bugufi mu iri shuri habamo isomo ryitwa kwiga gucishwa harimo abantu Imana icisha bugufi bakishyiramo abantu ngo ni Imana ngo ni abantu ngo babacishije bugufi ni ukuri Imana mw'iyi minsi mw'iyi myaka ibiri yasizeho isomo ryo guca bugufi ni isomo Imana uzari umutambaye agapfukamunwa ni ugucishwa bugufi abanini bakambare igira ngo ngurwara ngongo ngugira ngo umuvuduko ngugira ngo ngwatasi ambara agapfukamunwa ca bugufi se ntagari utw'abakene so utw'abatize ni ishuri umuntu wese agomba kugira ate wano hari abantu bareye muri stade kubera agapfukamunwa to umugabo bwira umugore ati washaka kuzadushyira mu yindi guma mu rugo ikomeye wagiye muri Mateus ukajya guhata ugakora stock umugore aza guhaha gahunda ari tasamoya agera mu mujyi muri Mateus saa 12 zibura abura ha parike imodoka kubera abantu bari baje guhaha ari menshi abuza ha parike imodoka yibuka ko muri Simba haba mu parking ajya gushaka parking muri Simba amaze guparika sotse amanuka agana muri Mateus cya kimodoka gitwaye mikoro kimunyuraho ni mutahe isazo gutaha zirageze umutima ngo urahagararaho yarari abona umotari amugeze iruhande abwira umotari ati wajyanye karuruma yurira moto ko ntiwagenda na moto ni gare harugo waribura yurira moto ageze mu rugo cy'ingurugi umugabo aramubona t-shirt ko numvisha imodoka udasona winjiye ute umugore ati nayibuze mugabo ati Yesu ati uvuze ngo iki ati imodoka nayibuze arega waca bugufi ibintu wigira kandi yaravuze ngo irici gakize ishyira kuzima igakura irakenesha igakenura ishyira Imana ifite isomo yako kandi beneda uretse ibyo twigira pe mu buzima bwacu hari abantu tuzi Imana yagicisha bugufi kandi bari bitangaza no kubasuhuza no maze no mwiritore no mu buzima busanzwe hari abantu Imana yagicisha bugufi mujye mureka tuvugisha ukuri hari igihe tuvuga ngo ba Yobu ugasanga turi kugenda tuvuga abantu bo muri Bibiliya ariko natwe dufite ingero z'ibifatika z'uko isomo ryitwa gucishwa bugufi rihari hari irindi ryitwa gushyirwa hejuru naryo ni isomo ryigwa mugomba kwemera ko Imana igicisha bugufi ariko ikanashyira hehe mu bintu ishoboye ibi nabyo irabishoboye nihuta njye ku cyamunani icyamunani cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukwiga ku giti cyawe ni ukumenya kuri kwiga wenyine ku giti cyawe mu ishuri ry'Imana nta muntu ubifatanya n'undi amasomo hari ishyirahamwe ry'abapangayi muziri haba ubukode ni wowe inzara ni wowe mu ishuri ry'Imana umuntu wese yiga isomo ku giti cye niyo mpamvu nagiye kwigisha abantu bavuga ngo navuze ibyo ntari nkwiye kuvuga nari kwigisha kimihurura ndavuga ngo ngiye gusenga biravuna nta muntu nzapfa gusengera nzasengana n'umuntu umbwiye impamvu ituma musengera ndeko atabishoboye wowe gusenga bisaba kwiyiriza wowe wirirwa urya njye nirwe ngusengera nta mwanya afite narabivuze ndongeye ndabivuze ariko uzi umuntu ubwira ngo umusengere yirirwa arya uri kumusengera gusenga biravuna bene data murabiririmba mukabibyina ariko kubikora kumenya kuri kwiga wenyine ku giti reka mvuga akangaka sinibuka na pasteur yaransuye hano nabaga ariko we warasuye ahantu nakoreye ubukwe waransuye ndabyibutse hano hakurya hantu nabaga nakoreye ubukwe ni inzu ya mbere nabayemo maze gushyingirwa ubu ndi mu nzu ya munani ndi gukodesha munkurikire kumenya kuri kwiga wenyine ku giti cyawe ndi mu nzu ya munani nkodesha aka kantu nakavuze rwo madame nyawe ambuza kubivuga ariko ibintu ari ukuri bifite ubuhamya ntacyo biba bitwaye ahantu nabaga yari inzu iri kuri ruhurura ifite agakorotire k'amabati tumaze gukora ubukwe mu kwezi nka kumwe mbwira madamu ntindi kuma ashaka kurya inyama nkazihaga kandi n'ubugari bwiza kuko ntunda ubugari kandi imbogo ziteke ubugari Chantal buteke yari umukozi twagiraga madamu atetse inyama aje muri salo nka saa mbiri n'icyo abwira Chantal ati mujye mu gikoni uteke ubugari uzane ku meza njye na Sheri turye Chantal ateka ubugari azanye ku meza aterekaho asubiye mu gikoni aratinda mbwira wa Ben ko Chantal ari gutinda wambwiye akazana imboga tukarya ubugari bugishyushye akamwambwa ati Chantal agahigima ati uri ati bazitwaye baduteruye isafuriya y'inyama ni sosi saa tatu z'ijoro turi abageni mu cyahafi mu ishuri ry'Imana umuntu yiga ku giti cye mujye mureke mujye mureke nubona wa wariye ntugire ngo abantu bose bariye nubona wa buraye ntugire ngo abantu bose baburaye
imubaga cyagatubaye komana mana ni igitangaza abantu twaje kuhava turimuka tujya mu nzu ya kabiri inzu ya kabiri tuyivamo tujya mu inzu ya gatatu tuyivamo tujya mu nzu ya kane inzu ya gatanu twagiyemo tuyigezemo mpita mbona akazi nayo imaze kwiga mbonye akazi ndabwira madamu nitwimuka tujye mu nzu nziza ya gatandatu turimuka tujya mu nzu ya gatandatu ifite ibyumba bitatu ifite umuryango imbere ifite umuryango inyuma inzu nziza tuyikubisemo hafi imyaka ibiri akazi karahagarara gahagaze mbwira madamu nti iyi nzu kuyishyura bisaba imbaraga twagiye mu nzu dufite ubushobozi atujya kuyishaka za gushaka inzu cya hafi imbere y'urusengero rwa DPR mpabona akazu k'utwumba tubiri na salo kameze nka kontineri gafite imiryango irindwi ku ruhande haba dushe imwe na tuwalete imwe mu nkurikira umuntu wese n'ukwiga ku giti cye yaguhamagara madamu namwe yahimwe no nkareka inzu ntayibonye ahageze ayikubise amaso mbere yo kwinjira yahindutse mureba yinjiye arambwira ati shari ati niyo wabonye nte niyi niho tuzimukira nti na ambwira ati mu by'ukuri yende kubona inzu ntayibamo mu ishuri ry'Imana wayibamo ngo ntiyayibamo nimwumva gashya ndabaye se kubera icyo utayibamo ikintu yambwiye cyatumye atayibamo cyarantangaje uruhande rumwe yarambwiye ngo impamvu inzu ntayibamo ati ndi kureba nkabona ka kabati katajyamo akabati sha mu ishuri muri enterina wujyana akabati aha ndaza guhita mfasha abantu b'abakobwa batarashaka hano umuntu aje kukurambagiza akubwiye ubuzima bwe akubwiye ko ashobora kubona inzu y'ibihumbi 20-25 ko ariyo mwabamo wowe mu bishingiranwa uhise uzana amasahani 70 ariko mu ibyo bisahani mwabwe buriya mwabakobwa mureke tujye tuvugisha koko amasahani 70 ngo n'amavazi ariko ibintu mutahana wowe umuntu akubwiye ubuzima Yesu we nari naraguze akabati gafite metero hafi eshatu kafataga igikuta cyose abantu bansuye barakaza nkora ubukwe imana yampaye amafaranga ngura intebe ngura materiel akabati nawe maze ngiye gutahana ibirahure ibigufi birebire ibigondoye biriya bintu wa mubijyanaye koko ntagiye mubireka wenda ko tuzabiguranya tuzabigura ishuri rimaze kukoroho gatoya ndamubwira n'impamvu y'akabati ati niyo yonyine semana yanjye mbona kandi pe ni serieze yabyanze ati nikatajya musengamo navuze nti dukora iki ati shaka icyo ukora nyine nk'umuntu w'umugabo buriya nabo bazi ko turi abagabo barabizi kabisa reka turi n'abagabo ariko umuntu w'umusore ukura umukobwa iwabo uzi ko tujya gutereta twebwe nta n'amafaranga twagira ngo wenda ugende wasinya agasheke k'100,000 cyangwa ujyane kontaki ngo uhite ndagukunze fata kontaki ni ibintu by'ibigambo gusa ugafata nk'ibigambo 100,000 ukagenda amagambo wese ku murongo uraza kumubwira ugasanga umusore avuye ikibungaje katabaro yawe n'umukobwa arinjye akamwengekana hanze ati buriya waririmbaga ati nagiye kumva numva umutima ubaye amakara ati buriya tutabanye napfa ati rwose atunyemereye ko tubana nazwe tuzana muri convention iwawe wabaga mu gikoni mbega amagambo akayarundanya pe umukobwa akaba aturitse arariza ati nukuraho kugira ngo upfe ariko muri abana beza mana yise nini ukabusize so na nyoko bakurihiye amashuri baguhetse ugasanga umuntu w'ikibungo wagerayo ya magambo yari afite agashira si inyigisho z'abashakanye mu mbabarire sinzi uko kari kaje madamu yarambwiye ati rero ati shaka uko ubigenza nakoze iki nari nziranye n'umufundo usengera mu cyaha hafi njya kumureba mu gakinjiro namubwira ni ngwino tujyane mu rugo hari akabati nshaka ko ucamo ibice bibiri kuko yarambwiye tugacemo igice kimwe tukigurishe ikindi tugishyire mu nzu umufundi ndangije ndamuzana arakareba ati aka kabati gakoze mu rubaho rwiza mugaciyemo mwamukangije mwashatse uburyo umuntu ubaha makeya mukakagurisha mukagura gato tugenda dushakira umukiriya ajya mu gakinjira tuzanira umukiriya wa mbere waje yaduhaye 300,000 kwari akaguzane n'5 munkurikire mu nyumva muri iri shuri urabihombya se kubura n'uguhombya rimwe na rimwe azana uwa kabiri adukubita 50,000 azana uwa gatatu aduha 70,000 azana umukiriya wa kane aduha 45,000 azana umukiriya wa gatanu adukubita 100,000 bwira madamu ntibatse tukayafata ati nta kundi nyine reka tuyafate dufata 100,000 tuyafashe arambwira ati noneho gura ka 80 ntabwo nese ko 100,000 twabyishyura amezi abiri warese wo kugira ngo tugure akabati ko mu gakinjiro nabonye mare ni ibintu bikoze mu ngunguru tukagura cya mare kimwe tukajya dukapangamo amasahani ko nabonye muri mare yajyamo neza
kwe tu yashira munsi y'igitanda ku ishuri ubwenge murazi ibintu mwamwigira twaragiye tugura mare da dushyiraho amasahani dushyiraho ingufuri dushyira munsi y'igitanda umukiriya umushyitsi yaza tukajya munsi y'igitanda tugakuramo mare tugakuramo isahani tukayitunganya tukamuha ibiryo kwaheza tukayoza tukayisubizamo ni mu ishuri ni ku giti ibintu mujya mwigira iyo ugikeneye abagusengera n'abakugirayo isomo riba ritarakomera iri guhamagara ngo muyimbarize ngo muyimbwirire uracyari mu miteto sha iyi somo ryakomeye wigirayo ukayibwirira ni wowe uzi ibyo yakwigishije ni wowe uzi bizamushoboye buri wese mu iri shuri narimo ndavuga ngo agomba kwiga kuki ku giteke ngane ku musozo nabarambiye icyamunane cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukutagirana ibibazo na mwarimu kutagirana ibibazo nande uzi ko mwarimu mwagiranye ibibazo guha zero kandi watsinze amasomo ibi bintu murabizi ubu kugeza ubu dufite abantu bafitanye ibibazo n'Imana kandi ari batungiye I Kigali ariko mugirana ibibazo n'Imana musa mwese muvuka ino dore ko muri kunde mwese muvuka ino nti muryo mucari buri munsi nyuma dupfukamunwa dusa ni sha ose kuko ukagirana ibibazo n'Imana baguhaye n'agapfukamunwa ikaguha na hand sanitizer yes mana nta bibazo nyo nzagirana na kugirana ibibazo n'Imana uba witeye umwaka ukomeye Imana ariko muzahana Imana yadukuye muzi ibintu Imana yacuruza ibishake igihe kimwe ukecuru dusoranye ngeza ndeba aravuga atari ku uyu mwana wa Costazi ati uburyo yahetamye ibitugu kubera yikwirwa yikoreye ibishake ati uyu mwana tubona atazavaho umugabo ati uyazabyara ntago nabyaye ntago mwabibonye ubu ngirana ibibazo ne Yesu we Mana nta bibazo nzagirana na Mana yatwambitse itya nahuye n'umuntu muri 2018 mvuye kuri televiziyo gutanga ikiganiro mu kwibuka ku nshuro ya 20 ngira ngo nakangahe Jenoside yakorewe Abatutsi duhurira kwa Rubangura bantumiye kuri televiziyo ndebye mu makote ngira mbona singira mikote rya silver risa n'ivu bagenda bambaye mu kwibuka nibuka aho muri Stipulaza bakodesha amakote njya gukodesha ikote ku muririmbyi uririmba i Nyarugenge ubikorera muri Stipulaza navuga ngiye kuri televiziyo nshaka ushakira ikote ryiza ndajyana kuri televiziyo tukoye makote kuyakodesha henda ntinangahe ati umunsi umwe n'ibihumbi 20 ndavuga nta kibazo warindebera ahantu ngiye hari yubashye amikote ry'ibihumbi 20 ndambara umunsi umwe nta bibazo nzagirana nawe Imana wanyambitse ikote ry'ibihumbi 20 umunsi umwe ukuri kw'Imana iryo kote nararyambaye ngeze kuri televiziyo umunyamakuru asohotse kundeba nyakiri arambwira ati mukozi w'Imana ati mu bakozi b'Imana twagiye dutumira mu batumirwa uru wa mbere uje wambaye neza nasizeho n'umudari wo kwibuka ku nshuro ya 2024 ngeze muri studio ntanga ikiganiro maze gutanga ikiganiro arambwira ngo nta muntu waje wambaye atyo ushobora gutahana moto ndagutwara n'imodoka nkugeza aho ushaka Mana nta kibazo nzagirana nawe n'imodoka nzigendamo ntarazibuze ndamubwira ni ngiye kuri TDMIR mu mujyi ngeza kwa Rubangura mu cyapa cya taxi nta kibazo angejeje mu cyapa cya taxi kwa Rubangura mva mu modoka nari nambaye neza pe yari yananyishe mu mutwe yabimbwiye noho nanjye nari ndi kubigendera ngenda ntikoraho mugani ya mvugo ya bubu mvuye mu modoka ntambika ngana kwa Rubangura abantu bazi kwa Rubangura haba igicupa cyako kinini giteretse ahantu nkubitana n'umuntu twabanye muri 2004 ncuruza ibisheke wacuruza inkoko ambonye aramenye nge sinamumenya kubera imyaka myinshi ishize aza afite urugwiro rwo kumpobera nk'umuntu ubonye umuntu wabanye kera angeze iruhande kumpobe kundamutsa biramunanira mbona ciyeho ariko nanjye ndikanga ukuntu angeze inyuma aravuga ati ariko si Boniface naba nciyeho namuramukije arongera aranzenguruka anyitanga imbere tugiye kubisikana ahita anyitanga gutya arambwira ngo mwanyemerera nkabaramutsa ntituramutse Yesu we kutagirana ibibazo n'Imana igituma bakuramutsa aba baturamukije rero sinakubwira Yesu we araje avuga ati koko se mu byukuri ntago nibeshye ni mwebwe nti ni twebwe arambwira ngo uri Boniface nti yego ndiwe wacuruje ibishaki kamembe nti yego wacuruje amashashi nti yego warutuye ku mudugudu mwo cyangugu nti yego ati Yesu we none se wabaye iki ndi ku ishuri arambwira ngo tuyizere wacuruzaga inkoko zikuye mu bushenge ntabwo umuzi mbona isuri iza ndamubwira ntiwe uri tuyi ati ndi tuyi wangu we ndi tuyi Imana nta mpamvu zo kugirana ibibazo na mwarimu
uburyo tuyoboye biratunyuze, uburyo twambika biratunyuze, uburyo tugaburira biratunyuze. Duhimana icyubahiro. Haleluya! Kutagirana ibibazo na mwarimu. Icyakenda cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukudasakuriza abandi mu ishuri. Kudasakuriza abandi, ubu urusaku rumaze abantu, ishuri rirakurya ugasakuza. Mureke gusakuza kugira ngo muzarangize ishuri. Murasabwa kwirinda iki? Urusaku. Muzi ko umuntu ishuri rimuryarangiza agasakuza akavuga ngo abakire si abantu, reka amatiku. Abakire ni abantu kandi beza, nta nicyo batwaye. Ni urusaku rwawe gusa. Abakire ngo sa ni inyamaswa, sa ari imirizo ubabonana. Abakire ni abantu, ahubwo ikibazo ufite n'ishuri riri kukurya, ukiri gusakuza. Kandi urwo rusaku rwawe ntiruzababuza gukira, ntiruzababuza kubimena, ntiruzababuza gutunga imbwa. Sura gusakuza ngo bigende. Ufite abantu bafite urusaku kugeza ku rwego bibaza ngo ariko uyu muntu asakuza bitewe n'iki. Umuntu akikora akavuga ngo uriya muntu ngo mubone ngo ni ukuri ngo buriya ngo twarabyirukanye ngo none ngo yarashyingiwe ndasigara. Uretse gusakuza bisakuriza abashakanye, igihe cyawe kizagera ariko mwagabanyije amagambo. Abantu ngo birwa ngo bakaranga, bakaranga ibyo wabaguriye. Urusaku gusa tudafite icyo rushinge. Njye maze iminsi ndimo ndiyama abantu, nabonye ku binyamakuru bajya banshyiraho ku mateleviziyo n'ibiki. Umuntu yigeze kumubagara ambwira ngo ariko Boniface, uko tubona ngo kuri status yawe ngo uri gupostinga umugore, gupostinga abana, gupostinga n'ibiryo, none postinga iki? Nibyo mfite. Ishuri ndimo riranyemerera kuipostinga. Hari igihe ntari mfite ibiryo mpostinga. Ko mbibonye wese nabipostinga. Kawaza uko wango wirirwa wambara, winsakuriza n'igihe cyaje cyo kwambara. Nambaye ikanzu, my friend. Nambaye imyenda nayitiriye, inkweto zarahengamye. Aya nimbona inkweto niyambara ngo ariko uyu muntu ngo asigaye yambara. Nimureke twambare. Ni igihe rwose mwidusakuriza, ahubwo mwidutera stress. Kangu uyu yaje ate se nyine, urasakuza ngo bigende bite. Icyanyuma tugana ku musozo, iri shuri murimo muraryumva? Yemwe muremera kwiga? Nta, iri ntawe arihungira. Niyo wajya he? Niyo wajya mu butayu ukarikwepfuza rigarukamo? Shuri ry'Imana irakaze. Hari abagize imyaka 430 nitwabona umwanya ngo turi babwe. Ariko we n'ukwezi kumwe n'imyaka ibiri wagiye gusakuza ngo yarakwibagiwe. Yakwibagiwe ite? Yakwibagiwe ite? Ariko muzi umugabo witwa Yobu wize? Yobu yarize ava mu gice cya mbere yiga, agera mu bice bitanu yiga, agera mu bice umunani yiga, agera mu bice icyenda muri cumi na bingaho abana barapfa, inka zirapfa, abagaragu barapfa. Nabwiye abantu ejo bundi sinzi aho narimo nigisha kuri televiziyo, agera kuri etape ngo asigarana ikintu cyitwa akajyo. Ndashimira Imana ko Satani yatwaye ibintu byose akibagirwa akajyo. Kana gahishurirwa nagize gakomeye. Hari ukuntu Satani atwara ibintu, ariko Imana ikagusigira iki? Akajyosha akajya wishima uwo mugore n'akajya akamodoka n'akajya diplome n'akajya n'akantu Imana agusigiye ngo ujye wishimisha mu ishuri. Ibintu byose biragenda, asigarana urujyo sha akajya yishima. Bigeze mu bice 42 nibwo Imana yamusuye. Ibyiringiro ko ishuri rizagira rite? Nta kitagira iherezo. Ishuri rizagira rite? Ni ukuri nimuhumure. Ubu bukode mubona bwabatesheje, ibintu muri kubona byabaye ibitangaza ngo dupfukamure, ibintu byabakomeranye. Ishuri rizarangira, ibyiringiro mubigire. Ni ukuri. Kandi graduation, graduation defense, twa defense twarangije ishuri. Bazaduha indabyo n'abatazi uko twize. Iyo warangije ishuri wambaye ikanzu, ejo bundi mwarabibonye bagaraduwetinze onulayini. Nk'abandi ukuntu abantu umuntu agapostinga n'umuntu atazi ati dufate agaselifi, haze amajoro waraye, haze wabuze ikaye n'ikaramu, akabateye kuri status. Graduation irahari, muhumure. Tuzagraduwetinga, amakanzu arahari, hari imyambaro tuzambara, ku buryo umuntu wese azakureba avuga ati uyu muntu yarize. Imana icyuye. Haleluya! Nagira ngo munyemere dusenge. Kandi mwihangane ko nabatindiye, ariko aho kugira ngo utinde muri stade cyangwa utinde kwa muganga, batinda hano twari tumaze n'iminsi. Niyo mpamvu mwabonye abantu babaye ibyatsi kuvuga, umuntu arya kuvuga kugira ngo arekure bikamunanira, uririmba kugira ngo indirimbo irangira akumva ntibikunda, kubera urukumbuzi yari ahafitiye. Hari se abantu baririmbiye muri stade bambaye udupfukamunwa, baratanga ibihumbi 10 bagiye gutaha. Nuko ariko turashimira Imana ko dufite ibyiringiro ko ishuri rizagira rite.
none nshaka gusengana n'umuntu umwe iteraniro ukeneye imbaraga zimugumisha ku ishuri niwe ndasengera niwe ndasengana nawe umuntu ukumva akeneye imbaraga zishobora gutuma guma ku ishuri kuko ibintu bituma abantu bakarota amasomo ibintu bituma abantu basenga ni byinshi turashaka gusenga tubwire imana ngo dukeneye imbaraga zituma tuguma ku ishuri iyo umaze wigura kizi njye sinkize profeseri wawe uburyo mubanyura bizi njye simbizi amazeru ufite urayazi njye sinyazi ariko profeseri amanukiye mu iteraniro arashaka guhindura paje hari paje utinzeho pe hari paje umazeho iminsi hari umuntu uri mu iteraniro uri kumva yahaguruka tukabwira imana ngo mana dukeneye imbaraga ntawe utega nta wakira wakena waba imfubyi waba umupfakazi aya masomo arakureba turaza kwinginga pasiteri wacu bafungura imikorofone yegere hano hino adufashe adusengere atubwirira imana ngo mana dukeneye imbaraga dukeneye gukomeza kuba ku ishuri umuntu wese uri mu iteraniro uko yiga ni ubizi niba ari isomo wigishwa n'umugabo niba ari ibyo wigishwa n'abana niba ari ibyo wigishwa n'abaturanyi niba ari ibyo wigishwa n'abo muririmba nabyo birashoboka ubwire imana ngo numvishe ko hari ibyiringiro ku ishuri rizarangira kadusabe pasiteri wacu bamukore mikorofoni hariya adufashe atubwirire imana ngo dukeneye imbaraga dukeneye imbaraga turamure ibiganza ariko duhe imana icyubahiro tuzamure gatoya muyatinzeyo uzunguza amaboko gatoya mabendera tubwire imana ngo amasomo waratsindiye kutwigisha ntawe ni profeseri mu buzima bwacu ubuzima bw'ishuri ni wowe ubuzi kandi ubusobanukiwe reka umushumba wacu adufashe gusenga Hallelujah. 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 Amen.